aya ngiye narayapostinze ariko muri kuri yari yabukinze table bandikaho nyine izina rye Peter hanyuma mu mafoto yange hazamo izina uraho birakurya ukavuga uti mana yange nta kintu tsigaje kuri isi birarangira nyine bararunera ibana birarangira ariko bikanga kuzira ntamaho nyine nuko nta ayo nta sinzi uko sinzi ahantu yavuye ariko sinyemera na gato na gato amahwa n'abagore bagera mu rugo bakicupiza ugasanga wenda ari umukobwa yitagaho ako kamakiyaje aragakora agasa neza azaza nyine agukorera ibyo ushaka hanyuma nawe ibyo ashaka ajye kubishaka ahandi azaza nimba ari icyo gitenge ukeneye azakikugurira hanyuma agende gushaka umukobwa uzamuhereza izo keya zose akeneye mu rugo utamu Yes, you very know my people out there. Your name call me a good bad boy, shatter, cooler, believer, champion, monster, conqueror, for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams. The top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. A number one rapidly tasty boy. I live the life I love and I love the life I live. The top shatter number one. Mrs. ntabwo akiri misi nubwo yaciye mu ishanga ry'ubwiza ubu ngubu ni misezi runaka araza kutubwira rudasumbwa we ukuntu yitwa hanyuma uwo turi kumwe yitwa Umutesi Leia ni umwe mu bakobwa baciye mu ishanga ry'ubwiza mu gihugu cy'u Rwanda uyu munsi rero ni umumama w'umwana umwe umwana mwiza cyane ntekereza ko ikiganiro tubuze kugirana maraza kugikunda muri benshi hari ingingo twateguye tuza kuganiraho ariko kandi tunabashimira ko muduhaye karibu mu rugo hanyuma tubabaze ngo mumeze mute cha tumeze neza ubuzima bwarahindutse bwarahindutse cyangwa na cyabura cyari bwa bundi ariko nago bwa nago it can't be the same yeah ibintu byinshi birahinduka ubuzima burimo umwana n'ubuzima butari mu mwana kabisa uko byamera kose n'ubuzima butandukanye nari mvuze ngo rudasumbwa wawe hano mu nzu baraza kubibona kuri kamera ya umutuzo Mutuzo Genet ama mafoto meza cyane amafoto harimo ifoto ishushanyije na ikunze harimo nandi mafoto yagiye afotorwa akakorerwa ama portrait agashyirwamo rwose meza cyane ukinjira mu nzu nyine uhita ubona ko ari urugo rwuzuye kireba muri saro ubundi uhituvuga ati hano hano hari amahoro hari igihe yinjira mu rugo ugahita umenya ko nta mahoro ari uribyo bintu nabyemera cyane ntabwo ubyemera kushobora kwinjira mu rugo rw'abantu ugahita umenya ko nta mahoro ahari kuko iyo ahantu hatari amahoro hari amafoto amwe n'amwe aba yaramanuwe rudasumbwa yitwa Peter twinjiye mu muryango rero wa Peter ndetse na Leia turifuza kumenya byinshi abantu bakuzi kuri social media nk'umukobwa waciye mu ishanga ry'ubwiza niba ntibeshye ni 2021 na rimwe uyu munsi turi 2023 imyaka ibaye ibiri uri umumama dusangize relationship yawe ese wabigenje ute kugira ngo uyu munsi uburi umumama hari abantu bagera muri relationship bakayigaragaza igapfa ikagira ibibazo ikagira gute hari n'abantu uyu munsi batakizerera muri relationship uyu munsi rero turi kumwe n'umuntu umwe mu bayibayemo n'uyu munsi bakiyirimo kubera ko ntago ari relationship yarangiye ahubwo iracyakomeje turagira ngo dusangize testimony umenyana na Peter byatangiye gute hari ryari kugeraho noneho hari ibimenyetso by'uko mushaka kuzabana watangiye no kugenda ubona relationship yacu yatangiye 2016 irangira turakomeza turakundana nyine bisanzwe nk'abandi and then nyine ubwo hazamo utubazo mugatandukana ariko kugira ngo ugasubirana abantu bakundana barabizi turakundana and then bigeze umwaka ushize oya mbere y'umwaka ushize yari yambwiye ko ashaka ko tuzabana nyine tuzakora ubukwe uyu mwaka uriya mwaka ushize and then mu kwezi kwa gatandatu kuri anniversaire ye kwa karindwi nibwo agira anniversaire hanyuma arambwira ati ndashaka uze dusohokane nyine nk'ibisanzwe tuzabisanzwe
And then njyewe ngiye nzi ko ari birthday yewe nsanga yateguye propose. Wow. Ubwo ni 2022? Na kabiri. Na kabiri. Nsanga yateguye proposal and then aramproposa. Ibyo bivuyemo ahita ambwira ati nshaka ko duhita tubana. Duhita dutangira nyine gupanga iby'ubukwe tubwira mu rugo, babifata neza and then process irakomeza. Wow, wow. Mo hagati aho ngaho rero ibyabayemo uti urukundo rwacu rwatangiye 2016 irangira 2017 muhura bwa mbere hari ukuntu uhura n'umuntu bwa mbere ntiwite wishyiramo ko ari wepe ariko kandi gatima kugura ngo ashobora kuba ari uyu nguyu muhura mwahuriye hese mwariganye mwarakuranye se cyane umuntu mwahuriye muri Kigali cyangwa mwahuriye mu cyaro wenda cyangwa ahantu mwavukiye twahuriye muri Kigali ni umushuti waduhuje umushuti nyine yari ariyo tujya kumusura n'undi mushuti wanjye and then nyine duhita tubabona na Peter gutya turamenyana duhana contact tukajya tuvugana nyine bisanzwe tutarakundana and then nyine gukundana byaje byo nyuma. Wow. Nabyumvise ba bakobwa batajya bagenda ngo abagabo bazabakura ngo mu masengesho ngo azajya asenga ngo umugabo amubone byari umukobwa ejo twagenda mbwa ati gahunda ufite ni iyi ati ngenza arongorwa n'umuzungu ufitiye gahunda nyine kubijyanye no kurongorwa n'umuzungu ati nyine ngenda senga ndategereje uzi ko namubwiye narabwiye nitangira usokera ahantu abazungu banywera ahantu barira ahantu baba bari nose reka mubaze ubu ngubu reka mubaze reya umuntu yabwira ngo yago ndabona mu minsi iri imbere uzubaka etaje mu mujyi wa Kigali nkagenda nkicara ngo ntegereje ko nyine ngo Imana izayima biba bigusaba gukora naho ugashyiramo iyo spirit yo gukora ukavuga ngo reka nange nkore cyane iyo etaje ariko nzagere gute nzayubake rero ari ukuntu twagiye kwicara ngo Imana ngo yarakubwiye uzabona umugabo cyangwa we nagushaka umuzungu nyine nkuko ubivuze utajya ahantu abazungu baba azagusanga iwanyu se azamenya gute kuriho azamenya kuriho kubaho uri nde wowe ubwo azamukura ntabwo bishoboka uba ugomba kugenda nyine ahantu hari abo bantu bifuza ni ukuvuga ngo wowe wagiye gusura umushuti wawe uhageze uhahurira mahurira na Peter muhana contact team kugira muvugana tuziranye nyine twanye contact uko twateye amastory nyine turamenyana gutyo and then duhana ama contact tukajya tuvugana bisanzwe twakunaye ku gatandatu kurangira hafi mu kwa karindwi mwakundanye waravuye muri Miss Rwanda cyangwa mwakundanye mbere before mbere yuko ujya muri Miss Rwanda 2016 okay ubwo ibyo ari byo byose abantu bakurikiranye iyi story barabyumva ko mwamenye mbere yuko ujya mu irushanwa ijo nari maze kurangira relationship yakomeje kugenda neza cyangwa hari ukuntu yagiye neza nta kibazo nta abandi bantu bagiye bakuvangira ku ruhande nta abantu bagiye ba ntago babura ariko nyine ukuntu ntenge ntago nkunda nyine gufata abantu benshi nkundane nabo nyine nkundane n'umwe yabaga ari umwe yamenye ngo turakomezanyije twashwana bikaba birangiye nyine kandi ngafata undi buryo mbere yuko mwinjira mu rukundo nyirizina wigeze utekereza ko ari we umunsi wa mbere muhana contact nyine kwa kuno umuntu yumva akavuga atari ku muntu nyine numvaga tugiye kuba bashuti bisanzwe nta bindi bintu bizazamo yego kugendana ibyo byiyumviro bimeze uko ukabona mwatangiye kujya muvugana hari ibimenyetso ni hehe watangiye kujya ubona ibimenyetso by'urukundo ese ni wowe wateye intambwe urambwira ati genda gukunda cyangwa ni wowe wateye urutambwe arabwira ati ndagukunda ni wowe wateye intambwe arambwira nyine ko nkunda hanyuma musaba igihe cyo kubitekerezaho kuko ntabwo nimajinaga ko yambwira icyo kintu bambwira ati dukunda ni bike hanyuma ndebye kuko nsangana umusore umbereye washakaga ndaje and then ndamusubiza nyine ndamubwira nta kibazo turakundana rero ibikorwa amagambo ukuntu umuntu akwitaho nibyo nyine bikwereka umuntu uko kugukunda ariko hari ikintu gito nshaka ko mudufasha kumenya kandi akanya umuduha ko kujya gutekerezaho mwaba urimo gutekereza ibiki uri gutekereza kuko hari igihe uba uziranye n'umuntu yago urumva muziranye ukuntu nyine ukavuga uti se uyu muntu nyine akabikubwira wenda nagutunguye utatekerezaga ko ari umuntu mwakundana utatekerezaga ko ari umuntu wakubwira nyine ngo ndagukunda dukundane ibintu nk'ibi rero ugahita ugusaba umwanya kugira ngo ugende urebe ko kuko uko ari wa muntu wifuza wowe niko kanya rero tubasaba akenshi shaka kanya muzakadusaba
Mwe muzamuka dusaba musange. Usange. Tumaze kugasabwa n'aba bebe nka batanu. Ahite hazwa. Ehe, uti ngiye kubitekerezaho. Nyuma waje kumwemera nko mu gihe kingana iki? Na byafashe nk'icyumweru kimwe. Uhita umwemera uti nta ntacyo bitwaye. Mhm. Iyo abantu binjiye mu rukundo wagira ngo abandi barabimenye. Nari ngivuga ngo wagira ngo Satani arabimenya mese mita nibuka ko ari abantu ntabwo ari Satani. Hari ukuntu dushinze ibintu Satani tugashinja ibintu si kandi n'abantu baba babikoze. Hari ukuntu umuntu ageze mu rukundo cyangwa umuntu amaze kubona amafaranga mana wasi wa nubwirwa ikintu gituma abantu babibwirwa niki ugasanga rero baratangiye. Uriya relationship yawe ikimara kumenyekana byari bimeze gute mu nshuti zawe mu bari bakuzi mu bantu bari bari hafi yawe abantu bose baratunguwe kuko yamenyekanye aterive nibwo relationship yamenyekanye nene umpostinze bwa mbere kuri Saint Valentin twe twasohotse nyine amfotora udufoto mbona ari twiza nawe ndafotora mbona ni byiza and then ayangiye narayapostinze ariko muri kuri yari ya booking the table bandikaho nyine izina rye Peter hanyuma mu mafoto yanjye hazamo izina abantu nyine nubwo bamenye Peter ariko batazi isura and then kuri proposal nubwo bamubonye nyine babona niriye banga wakoresheje kugira ngo ubashe gukipinga relationship yabigezaho nasanze ari umuntu nawe udakunda gupostinga hanyuma nanjye rero nkavuga nta mpamvu yo kumushyira muri izi social media wenda atanabikunda nkavuga reka mukipinge nyine aho hirya igihe nikigera nzamubereka relationship ya nyayo ifite icyerekezo uyibwirwa n'iki ku buryo umuntu urimo kutureba yaba hari relationship yaba arimo akavuga ati ariko banzi yanjye itari seriye reka aba ari wowe uduha urugero relationship nziza ibwirwa no kuganira kukunda rwanyu mukamenya ngo mugategura nyine ukavuga ati dufite imbere yacu tuhategurira iki ese turifuza kugera kuki nyine mugapanga ibintu byanyu ariko mwembi nta wundi muntu ubyivanzemo kandi mukategura nyine muvuga ati ni nge nawe nyine tuzabinyuramo ibi ngibi ya ibyo ngibyo nibyo bikoreka relationship nziza ikindi ni umuntu nyine ukwitaho umuntu ukuganiriza ukubwira buri kintu cyose cyamubayeho nahuye n'iki kibazo nahuye n'ibi byishimo hari umuntu mukundana yago akaba atakubwira n'ikintu na kimwe mukabona nyine muri aho ngo murakundana gusa ariko ukabona ari ahantu ntiyakubwiye cyangwa se niyo yakubwira ntakubwiye ngo ndi kumwe nande ntakubwiye wenda byagenze gutya ibintu byo muri Fabien nta kintu na kimwe uzi ntabwo uzi sister we ntabwo uzi brother we ntabwo uzi ikintu na kimwe uwo muntu nta hantu mwagera umuntu uri muri iyo relationship ni icyo wamubwira namubwira akayivamo cyangwa agacalenjinga umuntu bakubona akakubwira ati nyereka mama nyereka ba brother bawe nyereka ba sister bawe tumenyane iyo yemeye kumukwereka kenshi akakwereka famiye akayibibwira ati abo ni bo muntu dukundana abarisahuye iyo atabikweretse kandi wenda arisahuye gute se adashaka kugupresentera aho ngo bakumenye wenda we yumva hari igihe runaka bizaberaho se birashoboye nimba agiye muri relationship ifoke akwereka abantu wenda bake akwereka ba best friend be bakakumenya wenda niyo atakwereka mama ako kanya cyangwa papa akwereke sister we wenda mu moto mujya kungana akwereke mu brother bakumenye nyine bamenye ati uyu muntu akundana na brother na umuntu wacu ni ryari wamenye ko rero relationship urimo iri seriye none ukavuga ati wow uko byamera kose kuko nkeka ko umukobwa adashaka kurongorwa umva batabishaka pe kandi ntiwabimushyiramo ku ngufu bivuze ko nawe ni ibintu wabaga ufite hafi aho wumva nakubwira ati tubikore nawe uzahita ubyumva ariko noneho hari ugutegereza seriousness y'umuntu ukavuga ngo noneho hano ndabona ko biri seriye njye nabonaga biri seriye kuva dukundana kuko yahoraga ambwira ndashaka kuzabana nawe akambwira ari umwaka akambwira ati uyu mwaka nshaka gukora ubukwe kandi nzakorana nawe nyine nkabifata gutya ambwira nta kibazo tuzabukora ubundi anyereka abashuti be abasista be
ambwira ati niba nuwe ngo yudukundana aho ngo bituvuga ati umuntu ari seriye byanze bikunze nago yajya kumpresenta abantu aziko ibintu atazabikora ya nibwo natangiye kubibona propose ije mtavuga ari seriye none ubu ngo ubanza tujye kubana ago proposal yarapfukamye cyangwa ntago yapfukamye yarapfukamye yarapfukamye wabyakiriye gute wabibonye gute kuri wowe urabikunda ntubikunze ntago yari kubikora ariko ama emotion nyine ngo yaramufashe ande narapfukamye ako ngiye kuri byose nta kintu byari bintwaye gusa nayo nabaye shoke mbonye apfukamye ko ntago nari nzi ko ari bubikore kuki wumvaga atari bubikore kuki wumvaga yabimbwiraga yari wati nsinshaka gupfuka ntago napfukamye ntago byakunda yambwiye nta kintu bintwaye ande mbona arapfukamye nta kibazo umukobwa cyangwa umugore waterewe ivi akambikwa impeta nuwo bayambitse bahagaze abo bantu wabasobanura gute waba defininga gute abo bantu babiri bose ni kimwe bose ni kimwe yego eh ni kimwe zima bose impeta bari imwe nyine bagiye kuyikwambika yapfukama yakwambika pfukamye ashatse yanaryama ukamanura ukuboko impeta akayikwambika karangira ntago rero ukuntu witwaye ugiye kuyambika umuntu ari bya defininga umuntu nabonye gusa hari abantu bamujajinze ariko ntago nabihaye agaciro abamujajinze bavugaga gute ngo gupfukama ngo bapfukamire imana ngo gute yapfukamiye umukobwa nayibonaga nyine nkamwihorera ariko ntago ari benshi bimaze kuba rero uti noneho uyu muntu ubanza ari sérieux wowe muri wowe hari igihe ibikorwa biba birimo kuba ku muntu byo biba biri serious ariko we ataraba serious muri we wowe wari serious cyane ku bijyanye n'ubushaka no kubana n'umugabo yego kubera iki wari ready kubera iki kuko wumvaga ubishaka cyangwa ah ntabwo ariko numvaga mbishaka cyane ahubwo nuko twari tumaze of course igihe kinini dukundana nari narabonye nyine ko ari umuhungu twabana numvaga nyine igihe cyose we yaba ready njye binaba niteguye kukubana ubuzima rero burimo umwana n'ubuzima butarimo umwana n'ubuzima wadusobanurira gute biratandukanye cyane ubuzima butarimo umwana uba wigenga wirebaho wenyine umuntu akakubwira ati wenda nsanga mu mugi none nda gushaka ugahita ugenda ahangaha hahiye twagiye muri pull up ukaba urigende ariko ufite umwana ndakubwiza ukuri yago kugira ngo mve hano biragoye njya kwava umwana akarira ubwo bikaba birarangiye nkuyemo imyenda ndamwonyeje ndakize umugongo ararisinziriye kuhava keretse mutwaye iyo nari bumutware ngenda mpangayitse nta nubwo aho hantu nahamara iminota nabwo nta nubwo bikunda kumbaho kuko kuva mbyaye mvuye hano rimwe ntari kumwe nawe yego rimwe ryonyine rimwe ryonyine umwana agiye kuzuza igihe kingana iki yujuje amezi atatu amezi atatu wow mbere yuko tugera wenda no mu buzima urimo kubamo uyu munsi umunsi w'ubukwe wari umunsi umeze gute kuri wowe wari umunsi udasanzwe unatubwire n'ibanga riba mu bukwe rituma abantu benshi nyine by'umwihariko igitsina gore kikunda ubukwe ubundi turabure tubwize ukuri turabure rabura abantu bose b'abasore batarashaka ariko unatubwize ukuri ntutubeshye kubera iki igitsina gore ari cyo gikunda ubukwe cyane kuko buri abagabo inshuro nyinshi nubwo ari twe dukora ubukwe cyangwa ari twe turongora tujyana abagore ariko inshuro nyinshi nka 90% haba harimo impamvu yatumye umugabo afata umwanzuro either ashobora kuba yarateye indi uwo muntu amukunda bikaba nk'uko ahita amujyana cyangwa se agize gutya imiryango irateranye baravuze bati oya ubwo bigomba akagendera nyine ku bitekerezo by'umuryango cyangwa se akaba yaturikije nka diri y'amafaranga menshi agahita bati numva nta kindi kintu nakora ngiye guhita nkora ubukwe nyine utubwize ukuri kubera iki ni irihe banga riri mu bukwe by'umwihariko ku gitsina gore nta banga rinini rihari ni uko nyine uba ugiye kubana of course n'umuntu ukunda ubuzima bwawe bwose ariko ku bakobwa akenshi ikintu nsigaye mbona gihari muri iyi minsi ni pressure
akabona njyewe nawe twariganye imyaka irangana nkoze ubukwe akabona ngoze n'ubukwe bwiza pe agahita avuga ati mana we njyewe birandangiriye ndagumiwe kaba pressure agahita avuga ati ngomba nkora ubukwe kandi abantu bakoze ubukwe gutyo nibusanga ingo zabo zasenyutse ugasanga ntabwo abanye n'umugabo umwaka kubera iki yagiye gushaka umuntu atabanje kwigaho nibusanga umuntu abanye n'umuntu atakunze cyangwa ugasanga abanye n'umuntu bahuye wenda mu byumweru bibiri kuko ashaka ubukwe agahita uwo muntu kuko yabonye rero yarakoze ubukwe narakoze ubukwe agahita avuga ati reka nshake urekuye umuntu nanjye duhite tubana kandi uwo muntu ntabwo yarebye imico ye ntabwo azi ateye ate ntabwo azi ibintu byinshi kuri we ariko barabanye bagera mu rugo bikanga bagahita batandukana rero ku bakobwa kenshi ni pressure yego pressure niyo ituma se igitsina gore gikunda ubukwe ahanini uko birebye uko nka uko ahanini ni pressure ubundi nuko nyine babona wenda ashaka kubana n'umukunzi we akavuga ati ndambiwe kuba mu rugo rekanisha ikanigiye kubana n'umugabo tubane tubyare hari nabo bashaka kubyara bashaka gukora ubukwe nyine bahita babyara bakiri batoya barera abana babo bagifite imbaraga ibanga rero wowe ubukano kanya waha umuntu udukurikiye waje gusanga mu bukwe nuba ngo icyiza cy'ubukwe ni iki icyiza subwe ni iki nta kiri nta kintu de special byose ni bisanzwe abantu nyine baraza mukishima n'ibindi birori byose nta kintu kidasanzwe cy'ubukwe nta kintu de special nuko nyine uba ugiye kubana n'umuntu wawe ukunda uba ugiye kuboneramo ibintu byinshi wenda byiza muri marriage ugiye kugira umuryango nawe ukava iwanyu ukubaka urugo rwawe ukabyara mukagira umuryango nyine wagutse ku munsi w'ubukwe gutekereza ko ugiye kubana n'umuntu ubusira nyine ubuzima bwawe bwose usigaje nk'uko indahiro ibivuga iyo nk'uwo munsi ni iki kintu watekereje rero bivuga ko ugiye kubana n'umuntu mugiye kujya muhorana mugiye kujya murarana mugiye kujya mwogana wenda mugiye kujya nyine musangira nyine ibintu byose mugiye kujya murarana uzi se njyewe naravuze ngo ubu ndiyemeje mvuye mu rugo imiteto yose ndayisize ngiye kubaka urugo rwanjye ndavuga ni nimba nemeye gusiga mama ngasiga papa bose nkabasiga nkavuga ngiye kubana n'uyu muntu ngiye kubasaba yeze noneho ibintu by'amapulapu ya hato na hato mbivemo bamenye ngo gufata umugabo neza ni gute ese nzajya mba mu rugo ryari nyine ibintu byose bijye ku murongo hari couple twaganira avuga ngo nta buringanire mu rugo bubaho ngo kuko ngo hari ibintu udashobora guhindura ku mugabo nk'uko utahina hari ibintu udashobora guhindura ku mugore wowe icyo kintu ukivugaho iki uburinganire kuko bavuga ngo umugabo ngo agomba gukora imirimo n'umugore agakora iyi niba bari mu rugo bikagenda gutya bikagenda gutya oya oya pe uburinganire bugomba kuba cyane kuko ntabwo wambwira ngo wenda nimba tudafite abantu badufasha mu rugo ndabyuka noze amasahani nkorope nkorubure ninda nyiza nditere ku mwana umugabo aryamye yari umugabo wumva nabwo biterwa n'umugabo yari umugabo wumva nawe areba yuko ugiye kuvunika koko akagufasha cyangwa we na njyewe nabyaye umwana urushya bya hatari arara ijoro ryose yicaye turara nyine gutya bugacye njyewe ndyama ku manwa umugabo wanjye rero hari igihe amurebye nyine nk'iyo yiriwe hano atagiye mu kazi akambwira ati wowe uryama mbe ngufashije umwana biterwa n'umugabo hari umugabo utagera ugera mu rugo agahita agenda utari bubone uwo nguwo nta kintu aba ari bugufashe pe rero ubiterwa n'umugabo ariko nanone ntabwo bivuze ko atagufasha ikintu icyo ari cyo cyose mu rugo muba mugomba kumvikana muba mugomba gusharinga ibintu byose nimba uri nko koza amasahani hari nk'ibiryo ku nkono wambwira ati ngaragurira akabikora ntabwo nta mirimo yagenewe abagore n'iyagenewe abagabo ihari ubu byarahindutse ibyo byarahindutse hanyuma wa munsi wo kwibaruka y'amezi icyenda ufite umuntu muri wowe
nibihe biba bimeze gute nibihe byakugendekeye gute none kugera kuri wa munsi wo kwibaruka wari umunsi umeze gute gerageza gusamarizinga muri ayo mezi 9 byari bimeze gute complications wagize uburyo urukundo rw'umubyeyi ku mwana uri muri munda biba bimeze uburyo urukundo rw'umugore utwitiye umugabo babana mu nzuru bari umeze shanje we byari bigoye kuko mu mezi ya mbere nagize complications nyinshi kurwara isereri amasesemi ku mezi ya mbere byarangoye igihembwe cya mbere cyarangoye ariko bigeze hagati bibisanzwe nkajya njya ibintu hafi ya byose usibye nyama nayo naravuyeho ariko ibindi byose narabiryaga igihembwe cya gatatu saza nicyo kiba kigoye cyane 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 kuko ubu rukuryama indiba yarabaye nini kuryama ntibiba bigikunda koga ibirenge ntibiba bigikunda kunama neza ntabwo wafungara seze inkweto ntabwo bishoboka ibintu byo hafi ya byose biba bigoye umera nk'aho wasubiye muri bya bihe bya mbere n'igihe nagiraga isesemi nkumva nanone nshatse ikintu nka kimwe nkamubwira iruka ngo nzanire ibira akagenda kiruka akatsa imodoka akagenda akazanira ibira nkamubwira nutabibona mbabarira ntugere hano akagenda akanzanira ibira nkumva ari byo nyine nshaka gusana n'ikindi kintu nshaka kubona mu maso akabizana ibihe nyine bigenda bitandukana ariko igihe ibihe amezi 9 abagoye ku mama wari we wese none ariko biba byiza iyo twese ufite umugabo kuko aragufasha akwitaho waba ukeneye ikintu ukamubwira waba urushya akaguhumuriza akubwira ihangane hasigaye igihe gito iyo ufite uwo muntu biragufasha isomo umuntu akwiye gukura mu mezi 9 umubyeyi atwara umwana kugera mwibarutse n'irihe isomo ni uko uri kumwe uba ufite umuntu mu nda yawe si byo uwo muntu aba ari wowe areba byanze bikunze uba ugomba kwigengesera uba ugomba kwitwara neza uba ugomba nyine ibintu byose birahinduka muri wowe so rero iyo umubyeyi atwite abimeze 9 yose ruba ari urugendo rurerure ni umubyeyi wese aho ava akagera aba agomba kubahwa pe mama niwe watubwiraga kera ngo ha ngo muzabona namwe muri abakobwa tukamuseka mukagira ngo ibintu arimo kuvuga tukagira ngo ibintu arimo kuvuga ababizi ababyeyi bacu baba babizi umva narabibonye ndabwira ni mama mbabarira pe ibintu byose naba naragukoreye kuko ni ibihe birenze naramuheraga muhamagara mbwira ndarushye nshaka kujya kubyara akambwira ati hangane rero ni ibihe biba bigoye ku mubyeyi uwo ari we wese nabibonye ngewe mbiciye nyine umuntu atarabicamo ntakamenya ngo bimeze gute yego ariko iyo bigezemo nibwo uri realizing ukavuga ngo ibi bintu burya ababyeyi bacu twakagombye kujya tububaha cyane kuri wa munsi rero nyirizina wowe byari bimeze gute wari umunsi umeze gute kuri we niba ushobora kuwibuka neza uko byari byifashe wari umunsi ugoye actually ngewe hari utuntu tujya dufata ababyeyi twitwa imigendo ibi biba bimeze nk'ibise ariko atari ibise neza so ngewe byaraje njya kwa muganga nyine bisanzwe ngewe gucekinga uko umwana ameze ngezeyo bahita bambwira ati uraguma hano kuko igihe cyo kubyara cyari cyararenze cyane nzi igihe kingana iki hari hararenze nagomba kubyara tariki 10 na byari tariki 17 z'ukwezi kwa kabiri ubwo ni 2022 na kabiri uyu mwaka 2023 na gatatu uyu turimo yego barambwira ati igihe cyo kubyara cyararenze ngwino ahubwo wowe uba uri hano mu bitaro tugutere ibise nguma mu bitaro bantera ibise umunsi wa mbere biranga wa kabiri birango wa gatatu birango wa kane birango ubwo nari nagiyeyo tariki 10 ndibaza niba ari 12 cyangwa 16 gutyo njyayo umunsi wa mbere nyine barabinera bona nta kintu biri nagomba gufata ni utunini dutandatu umwanya nyine buri mu masaha nyuma y'amasaha atandatu rero baratuma twose ndaturangiza babona nta kintu bitanze banera irundi rushinge bitatu bari nubwo ruza rukuraho birakurya ukavuga uti mana yanjye
nta kintu tugaje kuri isi birarangira nyine bararunera ibana birarangira ariko bikanga kuzamuka nyine ku mwana nyine nibamubyaza bitaragera ku 10 biguma kuri 3 ariko ndimo umubiri bwe butabaho nabaganga bakanda bakambira ati mana we sinzi ukuntu biri bugende and then umuganga umwe niwe waje mu docteur mukuru arandeba itambwira ati nubwo nukomeza gutyo ko ngiye nari nanze ndi kubabwira ntago mu mbyaza ntago mu mbaga ngiye ndasune ku mwana azi yego ndashaka kubyara neza ndashaka kubyara neza bara bakambira waretse tupfa ko bagambira ntago bikunda babwira umuga bangeza kuyinginga ndambwira ntago bishoboka nyana nabo sinzabyara neza babwira mama nawe ndambwira ntabwo bishoboka umuganga niwe waje nyuma arande barambwira ati nuguma muri ibi ntago umwana wawe ari buze kubaho cyangwa wowe ubwo wiyumvaga gute kugira ngo umuganga nari mu buribwe bundi ibyo bindi sinabyumvaga nyine ubwo ngiye nari ntegereje ko ibise bizamuka nkabyara ambwiye gutya arambwira ati byaheze kuri 3 umaze hano amasaha arenga 6 urimo kubabara rero ntago tuzi ko biri bubuze kuzamuka ahubwo ngwino tugende kubaga ko nibigende nibikomeza gutya umwana ari igihe atari bubeho cyangwa nawe ntubeho yego ndaje ndavuga nta kundi tugende nyine bambage banjyana gutyo barambaga nababaye ni umunsi nazibagirwa mana we uriya munsi wambereye muremure cyane ariko nyine maze kubona umwana yo byose byaragiye ndishima ndarira birandenga yo biba bimeze gute rero uburibwe urimo gusimburwa n'ibyiza ugahita unishima kugera aho urira izo feelings ziba zimeze gute the feelings umuntu atabona uko asobanura kuko iyo ukimubona gutya cyangwa wumvise ijwi ryarize avuyemo kuko njye bakimara kumbwira ngo bagiye kumbaga ko umwana ashobora kutabaho narahise nsaba imana ndavuga mana nubwo njye ntabaho ariko byibuze umwana abeho ndabizi ko navuka atazabaho ubuzima bubi ariko njyewe natabaho ubuzima bwanjye bwose sinza kuko nari kumva yuko ari njyewe wabiteye kugira ngo abure ubuzima kuko nari nabyanze pe ndavuga imana mfasha niyo njye ntabaho ariko umwana wanjye abeho nabaho azagira ubuzima bwiza hanze ndabisenga mu mutima ndaje turagenda nyine barambyaza and then nyimubona gutya akirira nyine nyumva ijwi rya marira isa manuka nyine numva ubwa bubere bwose buragiye hanyuma numva bakama nyine nkagaterura numvaga nyine ndi excited kubabara byari byashize ko n'ubundi bari baneye hari urushinge bagutera rw'ikinya uburibwe bwose buhita bugenda ntabwo ubwumva wow ucyumva rero umwana wawe arize bakimuguha none handi bamugushyize abaganga ngo babigenza neza bakagushyira umwana hano mu gatuza wiyumva gute ni nka feelings wasobanurira umuntu gute kugira ngo wenda yumve ntabwo njya mbona ukuntu zisobanura kuko birarenze uzi kubona umuntu ukuvuyemo wenda warategereje kubona amezi 9 ko njye najyaga kwa muganga buri munsi ndi kuvuga ndabyara uyu munsi ndaza kumubona wamubonaga muri eko abasa umukara ntabwo wareba ngo umenye ngo ubona ameze ate ariko baramukuzaniye noneho baramuguhaye uramubonye umuntu wari utegereje amezi 9 yose wirirwa uvuga ngo nzamubona ryari noneho uramubonye ni ibyishimo ntajya mbona uko nsobanura birarenze nta kintu na kimwe kigeze kinshimisha mu buzima bwanjye nk'uri ya munsi kandi nanone nta kintu kigeze kikubabaza mbabaza nk'urisha kurira birenze ubundi hari umuntu wabivuze ejo bundi avuga ngo ni ivuri I think nejo ivuri yabivuze aravuga ati iyo umudamu agiye kubyara kubera ko abagiye gutanga ubuzima ku wundi muntu habaho uburibwe bujya kwegera urupfu kubera ko aho hantu hari ubuzima icyo kintu naracyumvise neza cyane ni ukuvuga ngo ahantu haba hari uburibwe bwinshi nuko haba hari n'ikindi kintu cy'umumaro cyadanje kigomba kuva aho hantu hari uburibwe nkeka ko ari nayo mpamvu haba hibise kugira ngo kuko hari ubuzima bugiye gutangwa aho hantu hari uko byamera kose ntabwo umuntu yavuka biryoshye uko byamera kose umva niba haba hari umuntu wabyaye biryoshye
azatubwire hano muri Congo bisigaye bibaho ubu bisigaye bibaho kuko gute hari urushinge rwitwa permadiare sinzi ukuntu rwitwa bararugutera nta bise wumva nta na biki ugasunika umwana kaza ego yese batanakubaza n'ose kuki wewe ibyo bise kuki nuza bataye gute ntago bayine ko bari babanje kumuto nini twibise iyo bakigutera nta tundi tunini baragwa nakindi nta kindi kintu kikubaho rwose ukanabyara neza ukabyara neza usunitse bakubwira suri ko gasiri mu ba mama bose cyangwa madamu bose maze guhura nabo ko nta n'umurambwira ko ariko rugira ingaruka nyuma hari igihe nyine nimba bari gutera nabi nimba bigenda gute simbizi hanyuma bikazagira ingaruka tenze zariza ariko ngo ntago ari rwiza rero ariko hari abafata risk bakavuga ati nashaka bo hanyuma ariko mu byari neza ntababaye rubaho pe wow uburibwe waciyemo ko bwasimbuwe n'umwana ukimara kumubona umuntu akubwiye ngo noneho nyuma wenda y'amezi ane uzongera usame nyuma y'amezi icyenda wongere wibaruke ubyumva gute shari ibintu njya numva ngo subirayo inama sikuru mbabwira nabwira ngo genda urebe ko ntayibonayo ubundi iriya mvugo ni nakandabatamo ni ukwikomeza umutima ni ukwikomeza umutima ni uko batarabura ubundi kubera iki umuntu yabyaye bavuga ngo ni mwonkwe ngo musubireyo ntama nyine sinzi ahantu yavuye ariko sinyemera na gato amahwa arenze n'amahwa kaba umutuzo kama karaguseka nawe bizakuba uzajyayo uzajyayo tubwire ngo musubireyo ntamahwa ngo musubireyo ntamahwa sha habaye amahwa ahubwo oya ntayo ariyo bakobwa beza ntayo pe biraryoshye mana yanjye umva ngiye mu badamu bose maze guhura nawe sha nta mudamu uravuga ngo kubyara biraryoha nyine ashobora kubwira ngo kubyara biraryoha kuko iyo umaze kubona umwana wawe birakuryohera wa mubabaro wose ugahita usimburwa n'ibyishimo byo kubonye umuntu wawe kandi ukabona wenda na kana keza kaje gasa neza kaje hejuru urabyumva ariko kugira ngo ako kana kaboneke nta muntu ndumva avuga ngo buri mukanyenga mumeze neza ngo uraho uryamye utuje ntabwo bishoboka sha uhura n'ibintu koko cyakoze hari abagira amahirwe ibise ntibibarye umwanya munini agahita yibyarira ba mama bari abantu bakomeye bari bakomeye mama mu mbyara yabyaye abana barenga bagera mu icumi iyo kintu uracyumva mama mu mbyara yabyaye abana bagera mu icumi kandi babyara neza mama ntihigeze bamubaga muri abo bana bose bagera mu icumi sha mujye mukunda ntago rwose umva ntago mbi ikintu kiganiro ntuzakire si ibintu byawe ariko abana ngenda kubaha pe si no kugukunda gusa ngenda kubaha ujye mwubaha umukunde ibintu byose ubimukorere ahubwo nimva muri kino kiganiro ndahita muhamagara mbwira ati mama ubahwa muhamagare umuhe amabizu mushimire ababyeyi ni abantu bakomeye cyane njye narabibonye mama wawe reka dusubire kuri ya mvugo yajyaga ababwira ati bakobwa banjye mugende namwe muzabona ukimara kubyara waramwibutse cyangwa wibutsenjye nanatwite nabimubwiraga nkamubwira yo ndabibona pe sinshaka kongera gushidikanya ibintu byose aba mama batubwira nibyo nawe nyine aba yarabonye kandi akuvuga ati ibintu byanze bikunze uzabicamo uzabibona uburyo wanduhije nawe nawe ugira umuntu ukurushya nibwo uzamenya agaciro kanjye uyu munsi urukundo ukunda mama rumeze gute ntabwo rubaho byariyongeye inshuro ntabara kuko mbere urabizi abakobwa bakunda abapapa wabo nyine simuzana na papa naramwanze ariko mama nawe namukunze sinzi ukuntu nabivuga nyine nabonye ko hari igitambo yatanze gikomeye cyane kugira ngo ubeho nk'uko nawe hari igitambo watanze kugira ngo umwana wawe
abeho kimwe mu bitambo buriya bikomeye dutamba cyangwa se abamama batamba mu byumve neza niyo mpamvu ngiye buriya nshimira cyane nyakubahwa perezida wa Repubulika wahaye nyine ijambo umugore umva ko umugore ari umuntu udasanzwe nibyo umugore ntagasanzwe kabisa cyo impamvu mvuga ngo umugore ntagasanzwe nuko umugore ariwe wambyaye iyo umugore ataza kumbyara ngo bice mu nda ya ntwite amezi 9 yego papa nibyo yakoze uruhare rwe ariko abagore nabo kubaho abagore ni uruganda rukomeye cyane ndabikunda cyane uburyo nyine umugore abafite agaciro kuko iyo umugore atabaho sha sinayo ntago yari kororoka ntago byari gukunda ndo ari kujya tubyara se twese sinago yari kororoka kabisa umugore rero suwejo kabisa hanyuma isomo riri mu rushako isomo riri mu rushako in general isomo riri mu rushako ni irihe kuri wowe mu rushako abamo amasomo menshi ariko iryo mfata nk'irya mbere ngo se ni iri ritubwire nyine isomo riri mu rushako nk'isomo umuntu akwiye kukugira kubera ko washatse ni ugukura atari mu gihagararo ahubwo mu mutwe kumenya ngo kugira gahunda ukamenya noneho ngo ubuzima bwawe ugiye kubaho bufite icyerekezo ese hari umuntu ujagaraye mu buzima busanzwe wamuhamagara agahita aza wambwira ati twagiye hagahita aza ariko biragoye ko ubungubu wamuhamagara ntunguye ukambona iyo ntari kwita ku mwana mba ni kwita ku mugabo wanjye rero ibyamaye gahunda bituma nyine mba umugore uri sahayezi yego ubona biterwa n'iki ko iyo umugabo amaze kubana n'umugore umugore amaze nko kwibaruka umwana umwe babiri ubu ubona nyine umugabo atakimukunda cyane nk'uko yamukundaga mbere akiri umukobwa ukabona hari ibintu byahindutse ubona biterwa n'iki biterwa n'abagore bagera mu rugo bakicupiza ugasanga wenda ari umukobwa yitagaho ako kamakiyaje aragakora agasa neza arakaraba akambara utwenda twiza ngo nyine nibyo akenshi bikurura abagabo rero ugeze mu rugo wambaye igitenge kuva kwa mbere kugeza kwa kabiri ku kundi wa mbere wiriwe mu masafuriya ntakubonye wiriwe usa nabi arakubonye abonye ujagaraye ntago kibona nyine wa muntu yakunze abonye indi version rero ibyo akenshi nibyo bituma abagabo bagira ute batongera kubona umugore we nk'uko yamubonaga yego ubona biterwa n'iki ko iyo umugore yakundaga umugabo we bakiri abasore n'inkumi iyo bamaze kubana ubona nka urukundo rusa nk'aho rugabanutse ukuntu ahubwo ukabona umugore arimo arita ku mwana cyane ni ukubera iki biterwa njyewe ntabwo byambayeho uko nita ku mwana ni nako nita ku mugabo nyine nta diferanse nini ihari kuko namwitagaho nyine nararabona n'umwana niko n'ubu mbikora ngerageza nyine uko nshoboye nkabifatanya kugira ngo atazabonamo icyuho cy'uko nyine hajemo umwana abagabo rega nabo barafuha bafuhira n'abana babyaye akabona nyine wagiye umwanya wose wawuhaye umwana we nta mwanya ukimubonera azajya gushaka abandi bamuhereza umwanya barabure bagore barabure mwite ku bagore ni ukuri ubundi bisaba kugira ngo umwanya byanze bikunze umushakire umwanya ntakubure nyine burundu ngo abone umwana niwo wagiye njyewe imana nageze umugabo wanjye turafatanya niyo ntafite umwana nyine nawe aba amufite amwibi arimo kumwitaho nanjye nyine nkamuba ndi kumurebera utundi two kumwitaho nawe mu gihe ari kwita ku mwana ba bagore bicupiza rero cyangwa se batazi icyo umugabo ari cyo bakumva ko umugabo ari ukumutera inda gusa mu rugo kumva ko umugabo ari ukujya gushaka amafaranga yo guhaha
rahasiyo iki nyine ntiyumve ko umugabo nawe afuha ntiyumve ko umugabo nawe akeneye umwe ntiyumve ko nyine akwiye gukomeza agasa neza bamwe baravuga ngo hari abavuga ngo nubunebwe cyangwa se ngo urukundo baba bakunza umwana kurusha umugabo cyangwa se nk'umugore ugasanga aravuga ati ah niko zubako use nzakomeza nse neza nkuko nasaga nkiri umukobwa niki wababwira abo ngo nyine baba bicupiza kubera ibizo ngingo nari mvuze aya azaza nyina gukorera ibyo ushaka hanyuma nawe ibyo ashaka ajye kubishaka ahandi azaza nimba ari icyo gitenge ukeneye azakikugurira hanyuma agende kugushaka umukobwa uzamuhereza izo keya zose akeneye mu rugo utamuha azimu mwakumvise arabarabuye azaguha ibyo ukeneye ushaka pe nawe ahita ajya gushaka ibyo ashaka ahandi ahandi yego ubera iki kubera ko utabimuha kandi arabikeneye koko ntabwo umugabo rero uwo mugabo wamurenganya kuko nyine nawe hari ibyo uba wamwimye kandi waba yagerageje uko ashoboye kugira ngo agushimishe rero abagore bameze gutyo ni umugabo ntazajya bata ngo basakuze umugabo yarantaye byagenze gute ni wowe wizise menya ngo uri umukobwa wabaga wenda ntabwo byaba ijana ku ijana ngo ujye urusa neza nk'uko wasaga kuko wenda kenshi muriye muri abo muri abafiyansaye ntabwo mubonana kenshi cyane cyane ntabwo muhorana wenda yakubonaga witeye izo makeup wenda yakubonaga usa neza ntabwo yakubonaga mu rugo cyane ariko buri mu rugo yesi ntabwo bigusaba kugira ngo uhore mu rugo usa neza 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 ariko gerageza rimwe na rimwe ucishemo se neza akubone wenda kubyatishere usa neza yego wow tugiye twubohore ndumva umwana ngira ngo akangutse kugira ngo mugereho murebe uko ameze hanyuma tugana ku musozo abakobwa bifuza urugo batararugeramo wowe ugiye kubibira hakabanga ku buryo zubakwa nkeka ku buryo zubakwa gacyagihe kera atari ko zubakwa uyu munsi uyu munsi zubakwa gute uyu munsi se ni ibisanzwe nabiba bigoye birimo cyane ko abagabo b'ubu ngubu barumva barumvikana nyine ntabwo bameze nk'abakera abakera bagiraga imyumvire nyine ngo nitari myiza umugabo ntiyakora iki umugabo agomba gufatwa gutya hari ibintu biba nk'umu bride shower ku bakobwa bakubwira ibintu ukavuga mana we ngiye kuba umukozi w'umugabo wanjye ubwira ati umugabo umufata gutya umugabo wanjye noneho n'umwana asubiye kuba umubebe ngiye gufata nyine kubera iki kubera ko ariko bafataga abagabo babo ba kera wagera mu rugo rwe wabikora nk'umugabo wenda bakavuga ati ibintu uri kunywera biri too much biri too much rero ubu ngubu byaroroshye umuntu wese ushaka gushaka yashaka ariko yagize amahitamo meza yabanje kureba umuntu ngiye gushaka se ibi ninjya mbikora twarabanye nta kibazo ese ibi ngibi barabyumva ese abyitekereza gute nyine mukabanza mukaganira bihagije uburyo ushaka the right person yego dusoza niba papa w'umwana ashobora kuza kwibeta akareba ikiganiro ari wenyine niyo mesaje wamugenera kano kanya nuko mukunda kandi yarakoze kuba umwana mwiza n'uyu dufite yarakoze nyine kumba hafi yarakoze kumpitamo uwo mubera ubufasha we waw mushimire cyane kuba wemeye kuduha karibu mu muryango wa Peter ndetse na Leah mushimire cyane ko wemeye ko tuganira kuganiriza abanyarwanda ikiganiro kirimo amasomo kirimo amasomo ku bana b'abakobwa batarashaka kandi kirimo n'amasomo ku miryango kubera ko Leya ntabwo ari umumama ukuze cyane yewe na Peter ntabwo ari umugabo ukuze cyane oya mu bajere nkeka ko bashakanye bari munsi y'imyaka 30 kandi urugo rwabo rukaba rumeze neza hakaba harimo n'umwana uyu munsi wakoze cyane niba hari ubundi butumwa ufite gutambutsa waba utambutsa ubundi twagushimira cyane ntabundi butumwa ufite wakoze cyane Imana iguhe umugisha kandi Imana iguhe umugisha umuryango wawe Imana igukurize umwana n'umukobwa n'umuhungu n'agahungu ndaje kukwereke waw Imana igukurize umuhungu hanyuma Imana ikomeze gushyira umugisha mu muryango wawe
ko buriya ahari babiri Imana irabasanga none mwebwe mwabaye batatu umva bitari wakoze cyane courage nayo wakoze yego